Mugabasiki Comedy. Bimeze bite sha? Baramutseho, muyobozi. Nararamutse. Umuyobozi rero, uba ufite ikibazo. Mbwira, nta kibazo. Jewe Ariko namwe tuze maze mubwire. Igihe muri ari muri weekend mujye muza kwiga mushaka ngo mufite ibibazo. Mujye musanga ku murenge mundi murahayobera. Umuyobozi, ndakubonye kandi nkubonye nagushakaga. Nta kibazo, mbwira rero. Ubu ngubu mfite ikibazo, naguze n'umuntu inzu, none ngiye musaba yuko tugenda akansinyira akabyanga. None muyobozi, ntacyo wamfasha? Rero ibyo bintu by'ibibazo ngo umuntu ngo yaguze inzu none mwanze gukora mutation, ibyo ngibyo birasanzwe. Rero reka nze nkubwire. Ufite 15,000? Ndabifite. Yanyohereze nyine, ubwo urubanza warutsinze. Ubwo nyine ndagushyiriraho, ntaribi. Nimero yawe se sinsanzwe nyifite? Ndayifite, ndayishyiraho. Yohereze, nta kibazo. Gira vuba. Ndabizeye kandi uko kizakemuka. Sawa, nta kibazo. Urabona neza, muyobozi. Ushaka mu banyarwanda. Kumira so kandi uko utangaye ni ibi. Mbwira rero ibyo ushaka. Nari mfite ikibazo, nari nshaka kukuregera. Hari umuntu wampaye moto. Noneho turavugana, tuvugana yuko tuzakora nkaya nkora muverisa. Noneho byazagira igihe amafaranga moto nkazayijyana. None byararangiye, igihe cyo kumuverisa amafaranga tuba twaravuganye bwararangiye. None namubwira dukore mutation akanga. Rwose mumufashe rwose, umuyobozi. Amafaranga yose warayamuhaye? Narayamuhaye rwose, twararangizanyije. Mbese warabyemera yuko ko amafaranga yose afite? Arabyemera pe, arabyemera. Ufite 15,000? Umuyobozi, ndayafite. Yohereze vuba, urubanza warutsinze. Aha ngaha Aruzuye? Karuzuye neza rwose. Ntabwo atuzuye, urubanza nyine nawe mpita nkukura amenyo. Ubwo ndeka turareba ukuntu, ubwo ndizera ko bikemuka. Sawa, byakemutse. Okay, mwirirwe. Si byakemutse? Bikemuka se, bikemuka bwaye? Ntabwo byari byakemuka na n'ubu. Narategereje, narategereje, njyewe rwose nari Nagiraga ngo ni njyewe biriho gusa. Nawe se? Nanjye ntabwo byari byakemuka. Duhita duhuje ikibazo. None se Nanjye ni byagenze? umuntu, ni ibintu bijyanye na moto, ariko byanze gukemuka. None se nyine ko nategereje umbwira ngo cyakemutse, ategereza ko nsinda urubanza bikanga, uri kugira ngo mbigenze? None ubwo ngubwo buriya inzu yanze kuyijyamo, nawe moto yanze kuyijyamo. Byaranze, ahubwo dore tubonye meya. Ibibazo nta kintu. Aba bategetse muri kujya mwaramutse, tugiye hano imbere gatoya, yohereze tugiye. Tujya hehe ko tubonye meya? Ko nda- Twari tugukeneye rwose, meya. Ko ndamusa nk'abantu Rwose bafite ikibazo. njyewe Ntabwo reka mwe mumukeneye, tugire mureke meya kubeshya. rwose. We Cyarakunaniye, we cyarakunaniye, ibibazo byarakunaniye. Twumvikane, gitifu, twumvikane. Byarakunaniye. Ese byananiye? Vuga ikibazo cyawe, ngenda kuri Ariko se umwanya ya byagenze ute? Twumvikane, ibibazo byanyu mufite ni ibi. Ubundi reka nze mubwire meya, abaturage bari kubeshya, nta kibazo Tubivuge. gihari. Mumbarize ngo turi kubeshya iki? Bari kubeshya iki? Nyine ibyo bibazo nyine bari kuvuga ngo hari ibibazo, nta bibazo bihari. Bijyanye hano imbere. Ufite ikihe kibazo? Njyewe ikibazo cyanjye rero namuregeye ikibazo ku bintu byari bijyanye na moto. Ni umuntu, ni ibintu byari bijyanye na moto, nuko arambwira ngo icyo kibazo azakinkemurira, ohereza n'amafaranga 15,000, arambwira ngo ikibazo cyawe kirakemuka, ariko kugeza na nino saha nategereje basohera mu kirere. Ibyo se bishoboka bite ko abayobozi tubereyeho gukemura ibibazo? Ko ni kumva gitifu giti ako kantu, wowe ikibazo cyawe ni ikihe? Byaramunaniye. Ari kubeshya Yewe. we, amafaranga yampaye. Umuntu twaguze inzu, Mhm, musaba yuko ambyirira uwo muntu tugakora mutation, iyo nzu nkayijyamo, arabyanga. Kandi hari n'ukuntu namugenjerega, meya, wewe ntabwo. Ngo hari ukuntu wamugenje? Aya, reka mbivuge. Ataba ari ruswa? Ntayo. Ruswa ubuyobozi turayanga. Oya nyine, ariko rwose meya, rwose. Nta banga ririmo, vuga ibyo uko wabigenje. Nyine namujombye akantu. Ahantu se? Nese we? Wasanga ari akagera. Ahubwo wasanga ari nk'ingiga yanjombye. Vuga akantu wavuga. Ari agashinge mwa. Akantu wigeze unjomba? Vuga, nta kibazo. Aravuga se akaye kandi nako. Njyewe namuhaye 15,000 nkanyemurira ikibazo. Nanjye nayo namuhaye. Ngo iki? Hasi tugihuje. Simwe yambere. Giti, ibyo avuga nibyo? Bari kumbeshyera, mbese bigeze bayampa? Biragusa. Ni ukuri nawe Usa bampaye. nk'umuntu uriganya. Nawe ya nayo bigeze bampa? Wamuhaye 15, nawe 15? Narayamuhaye. Nibyo, giti? Oya, nayo yamere hese. Ngo iki? Ntayo bamaye n'ubu. Ntabwo byumvikana. None se? Ese tuvuge ko izi mpanga ebyiri zazi kukubeshyera? Nanjye. Urugero noneho. Wowe si iki kandi? Nanjye yandiye amafaranga yanjye. Ni uko upfuye. Oya, ntabwo yari napfa. Utambeshye, mbwiza ukuri, utabona akazu karasa. Nyine amafaranga urebye ntarayariye nyine. Angahe? 15, 45. Giti, urayafite? Utambeshye, mbwiza ukuri. Nyine unarebye nta nubwo ari bano gusa ushaka, uzabona wenda hari n'utundi tubazo tuje, hari n'undi uzi, ariko nyine. Reka abo tubirengagize ubwo badahari. Ngiye muri ikibazo cy'aba bagabo. Bwira nyine, nabibi nyine. Ubwo bivuze yuko ufite 45 by'aba bagabo wariye? Eh, narayariye da. None se Giti, nkwereke? Eh, ntereka. Mpa 35, urubanza warutsinze. Eh, nta kibazo. Gabasiki comedy.